Ese uribuka umusanga ukamuganiriza mu ibanga, utuje nta gihunga, mu ijwi risuma ridasakuza, ngo atagutwara nabi ukamwara? Wumvaga utamusiga, no kumusezera byari intambara, ukumva utarorera kumurangamira, umuhobera iminota ntabara, wumva umutima udiha, umutima udiha mu gituza, umusezera utabishaka, arinda arenga ukimurangamira, urukumbuzi ubwo ruratangira. Disi wumvaga wamukurikira, byibura ukamurenza impinga, yari nyampinga unamukunda, ariko wumva utaritobora ngo atakubona nk'umwasama. Ese ni uko wamukundaga utifuza kumubabaza ngo utazabona amarira amutemba ku matama? Ni igikomere utari kwibabarira, umutwara agacyo utamukwabagura? Ariko yari mwiza, ugakunda kumuririmbira, akumva amasaha yiruka, utifuza ko we yakupa, ukamubwira imitoma umutaka yanyurwa akanarira. Umunsi umwe utazibagirwa ni igihe uzinduka umuhamagara, ukamusaba ko mwahura mukaganira, nawe abyumva bwangu nta mpaka, disi ngo yumve icyo umushakira. Mwahuye saa 6 z'amanywa, witeguye kubimubwira, ubanza kumuganiriza, wumva wanabuze aho umuhera, umutima ugumya kumukwishyuza. Nibwo wahindukiye umureba, umufata mu biganza, aratungurwa, uti: "Icyo ndeba mu maso ngira icyo nkubwira." Nawe ubwo isoni ziramukora, akakureba ahumbya buri segonda, akomeza gutegereza ibyo uvuga. Nawe uti: "Narakubonye ndizihirwa, umutima wanjye urakunyishyuza, waba unsezeye nkumva ndibwa, imisonga igatangira kumfata, guhera nkubona sinkiryama, niyo ndyamye singoheka. Niyo mpamvu iyo tuvugana uba wumva ntashaka gukupa." Nyampinga mukobwa unyizihira, ubwiza bwawe ni nk'imirase y'izuba, umutima utunze n'indakemwa, inseko yawe yeza umutima, kuva nakubona sinkiguheka. Nkundira unyumve neza, ntega amatwi ndebera ukerereza, burya aho wageze hahora ibyiza, umugisha ntiwongera kuhimuka, urumuri ruhahora iteka. Yewe mukobwa wanyoye amata, erega ntuzagire ubwoba, iz'iwacu ntiziteka, duhorana yera tukanacunda. Ntuzabura ikimuri wisiga, ntuzabura ibirunge byo kurya, uzahorana itoto ku matama, ntuzabura byose mu buzima. Iwacu tugira umuco nta burara, humura igihe cyose tuzagumana. Uko undeba birandembuza, uko useka numva umpamagara, wampamagara nkiyumvira injyana. Reka mpfunyure iyi mpamba, nkwibwirire irindi ku mutima, ntuze mbashe guhumeka. Erega ndagukunda. Mfasha unture iryamvunaga, maze iminsi ntekereza, narabisengeye ngo utazabyanga cyangwa ngasanga naratinze kuritobora. Ubwo nsanze wuje ubupfura, mu mvugo nziza izira uburyarya, nemeye kuguha umutima. Ubwo uteye intambwe idasubira inyuma, wiharire ibi byiza, turenge impinga ukiririmba urwo nkunda. Ubu nkwiye kwiruhutsa ubwo byakiranye umutima, nubwo nsanze afite gahunda sinzamutinza mu mayira, ndatumira inkoramutima mbabwira iby'uyu mushinga. Kugera imuhira rwari urugamba, iby'iyo nkuru simbibara none, reka nkomereze ku munsi nyirizina wo gusoza ibyo nasezeranyije umuraza. Twasezeranye kubana akaramata, yaba arwaye cyangwa ari muzima, ko nzamukunda ubudahwema, twaba dukize cyangwa dukennye, ko tuzabana mu byago no mu makuba. Iryo ni isezerano nahaye uwo nkunda. Nakomeje kubana n'uwo nkunda iminsi iba myinshi nta kosa, nirindaga icyatuma ababara ngo ntamubona amarira ku matama, maze iminsi irankundira ntiyantamaza. Erega mbona arushaho kuba mwiza, umukobwa wa mabukwe nkunda, uko iminsi iha indi umbera mushya. Ibaze ko nta ngingo yandengera uramutse ubabaye binturutseho. Uwo mwiza mumara agahinda, ntakunda ibihinda muri kamere ye, na twa duco tw'abagabo twaduye atwanga nabi. Nawe se ahora yumva twaba kumwe, kuko inkuru nshya agira ntizatuma ntarabuka. Nabuzwa nande kumukunda, ko murambagiza byari indi nkuru? Bamwe bati ntimuzarambana, none imyaka ihaye indi ntawe urarihingutse, ubanza twarabatsinze icy'umutwe. Reka dutware ubu bwami twiturize.